Ubibona se dufite morale rwose tugiye guhangana n'inyamirambo twerekeza Huye kwamaza mukandida wa RPF inkotanyi ariwe Paul Kagame. Nitwa Mukano Helena Deje n'umukunzi wa Rayon Sports ubarizwa muri Dream Unity Fan Club. Waje uturuka he? Naje nturuka mu karere ka Gasabo. Mu karere ka Gasabo. Eh, umurenge wa Kinyinya ari nawo president atuyemo. Umutekano, amahoro mu gihugu urashobora kwenda igihe cyose ugende, umutekano ni mwiza mbese ubona nta mpamvu tatu mutamukikira kuko tuje kuri byinshi kandi bifatika. Eh, tumufata nk'umuntu ukomeye. Ni papa wacu nkuko ayibonye kuduma bandore wagiye ubona ni wowe. Kuvuga ngo rero nkuko mubizi umukandida wacu ahantu hose bitewe n'ibigwi yakoze n'amateka yakoze abantu baravuga ngo nuwe Imana yatwihereye koko niko bimeze. Niyo mpamvu twese ni kugipfusi niwe mukandida wacu nta nundi tuzi. Ni wowe wenyine tuzi RPF imbere cyane. Yes, reka twongere tubashimire abakunzi ba Inyarwanda kuva mu bice bitandukanye n'ubundi bigize igihugu cy'u Rwanda. Nkuko mubireba turi hano kuri Kigali Pele Stadium, naho ekipe ya Rayon Sports muri amasaha igiye kubaguruka yerekeza mu karere ka Huye. Ni gahunda yihe? Twari n'ubundi turi muri gahunda yo kwamamaza cyangwa se kureba hamwe uzaba perezida wa Repubulika y'u Rwanda kugeza kuri ubu ngubu. Niko gahunda zose zimeze. Ekipe ya Rayon Sports rero muri aya masaha ikaba igiye kuba ihaguruka no ku Inyamirambo kuri Kigali Pele Stadium aho igiye kwamamaza umukandida wa FPR inkotanyi ariwe perezida Paul Kagame. Ngira ngo rero turi kumwe n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports. Reka mere hano iburyo bwanjye ndi kumwe na Mayimana Claude. Claude waramutse neza cyane. Waramutse disuye umeze neza? Eh, wandashima Imana. Eh, nazo tumeze neza pe. Umeze mute se? Ah, ubibona se dufite morale rwose tugiye guhangana n'inyamirambo twerekeza Huye kwamaza mukandida wa RPF inkotanyi ariwe Paul Kagame. Reka dutangirira aho ngo umuntu yakwibaza nka Claude wenda iki gikorwa nk'ikipe ya Rayon Sports n'umundi wenda ni igikorwa cyiza cyane hanyuma wenda kuri mobilisation y'abafana cyakozwe gute cyagenze ujya kugira ngo mubashe kuba mwanahagurikira ngaha. Ngira ngo tumaze iminsi kuva kwiyamaza kwatangira ku mukandida wa RPF inkotanyi tumaze iminsi tujya mu bice bitandukanye ariko none ku bw'umwihariko nk'abantu bafite inkomoko i Nyanza mu majyepfo akarere ka Nyanza kifatanyije n'akarere ka Huye ndetse n'aka Gisagara kujya kwamamaza nyine mukandida wacu Paul Kagame. Niyo mpamvu rero uyu munsi twakoze ku bw'umwihariko kugira ngo nkatwe nk'abareyo tuza none kumanuka none mu ishuri ry'abareyo dusanga none tugiye mu ishuri ry'abanyarwanda muri rusange ariko uyu munsi turategura tuti nubwo bitabereye i Nyanza ariko byabereye Huye mu majyepfo na hose ni iwacu. Reka tuboneka nk'abareyo organisation iroroshye cyane kuko abareyo na bakunzi ba Rayon Sports bumva kandi bose hafi ya bose bashyigikiye Paul Kagame ku buryo kubabwira ngo tujye gushyigikira umukandida wacu Paul Kagame nuko rosora wabyukaga. Niyo mpamvu ubona bose bazirutse bamwe batangiye kugira ngaha Inyamirambo masaha ya saa munani saa cyenda. Hanyuma wenda umuntu yakwibaza ku giti cyawe nka Claude ni iki cyatumye wowe wumva wowe washyigikira umukandida wa RPF Inkotanyi? Yamaye ni nko kubaza ngo padiri ngo uri umugaturika ngira ngo twese ntawe utazi amateka y'igihugu ntawe utazi uburyo umukandida wacu ayoboye urugamba uburyo yabohoye igihugu na utazi ibyiza ari kudukorera nta n'utazi ukora umusiporutifu ko ngira ngo guhera nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu siporo uruhare runini cyane yagize mu kugira kunga Abanyarwanda ariko no tugira n'Imana dusanga noneho n'umukandida wacu uyu munsi Chairman wa RPF Inkotanyi icyo gihe ayoboye urugamba ariko uyu munsi nawe yari umusiporutifu bituma rero nawe twese tubyibonamo cyane nk'abasiporutifu ndetse agiye anagaragaza ibikorwa bikomeye cyane bijyanye n'ibikorwa remezo by'abasiporutifu cyane cyane nk'iyi amastade ari kutwubakira ndetse n'uburyo yagiye afasha amakipe yaba ay'umupira w'amaguru ndetse n'izindi disipuline zose bigaragara ko ari umusiporutifu. Ibyo byose rero biduhuza nawe cyane nk'abasiporutifu ku buryo aho hari tugomba kuba turi kumwe nawe. Hanyuma ngira ngo umwaka ushize ubwo ikipe ya Rayon Sports yatwaraga igikombe cy'amahoro mu karere ka Huye hamamadara pemeti cyane mugaragaza ko igikombe mugituye nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kugeza kuri ubu ngubu no muri mu matora kiriya gikorwa ubundi iriya geste mwakoze yari yarasobanuraga iki kugeza kuri ubu ngubu ubundi bihurira n'umuryango w'ikipe ya Rayon Sports? Ngira ngo aho bihurira Rayon Sports nubwo wenda rimwe n'amateka abantu mato batayazi ariko Rayon Sports kera mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo ari ikipe yafatwaga neza twagagiye ahantu hatandukanye henshi abarebaga kubitwa za Ikanombe za Kankigali tujya za Ruhengeri iyo ngiyo ariko uyu munsi byabakirazira nk'uko
nkuko umuvana bivuze twese turi abanyarwanda ariko tubana na sportifu ariko twese ibyo dukora byose ni ibyishimo tugira tubikora tuvuye mu kandi kazi niyo mpamvu twavuze rero ngo ibyishimo dufite nk'aba sportifu nk'abare muri rusange tubikeshanya kwa president wa Republika ngira ngo nabibonye imbere yuko dutangira kwa kwamamaza umukandida twe twatangiye kera ibyo mwagiye mubibona kuri za social media namwe ngira abanyarwanda mwarabibonye twebwe umusaza ni uwacu aturimo na tutumurimo yego rakoze cyane hanyuma reka tugane n'umundi n'abandi bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ngira ngo mama ndabona ufite ifoto ya nyakubahwa cyangwa se umukandida n'ubundi wa RPF ngotanye utangire witwa nde itwa Mukanoheli Nadege n'umukunzi wa Rayon Sports ubarizwa muri Dream Unity Fan Club waje uturuka he naje nturuka mu karere ka Gasabo mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya ari nawo president atuyemo hanyuma umuntu yakwibaza ku giti cyawe wowe uno munsi wawuteguye gute niki cyatumye wenda we turivuye kuri gahunda y'umufana wa Rayon Sports niki cyatumye wowe uvuga ngo ngiye kugishyikira umukandida wa RPF ngotanye icyo kibazo kiroroshye cyane nkanjye nk'urubyiruko kudashyigikira umukandida wa Repubulika y'u Rwanda kwaba ari ukuyoba nabonye ibintu byinshi nize neza nta wigeze ameza ni ibikorwa byawe mu gihugu cyose nanjye nabibona ibyo bikorwa byiza president yabingejejeho ibintu bitatu ushingira uvuga ngo ugomba gutora Paul Kagame ibintu bitatu ngomba gushingiraho ni iterambere ryageze iwacu mu cyaro kuko mvuka mu karere ka Rulindo urumva kuvira irundi z'i Kigali byaroroshye ibya kabiri ngarutse nk'umufana murabizi ekipe yacu ibazo ikunda kugira muribuka ko mu myaka ine ishize nibwo umunyamakuru Kirofase waro yabaje president ikibazo cya ekipe yacu amubwira ko kigiye gukemurwa hashize imyaka ine mu ikipe ya sport tutabona impapuro ziherega muri FIFA zibuza kugura abakinnyi hashize imyaka ine tuzi kuvuga ngo ngiye gushaka ekipe ya sport ndayibona hanaha icyo gihe avuga ngo ekipe ibazo bagiye kubikemura yabishyize mu bikorwa ngomba kujya kumushyigikira yego hanyuma ngira ngo reka tugushime cyane urakoze yego murakoze cyane hanyuma nubundi ni umoso n'umundi turi kumwe n'umukunzi n'umundi w'ikipe ya Rayon Sports nawe muramubona afite n'umundi ifoto iriho president Paul Kagame dutangire witwa nde murakoze cyane nitwa Tuyishimire Emmanuel yego Tuyishimire waje turuka mu karere ka Gasabo murenge wa Jari iki gikorwa kuno munsi muvuye hano cyangwa se mugiye guhagurukira hano inyamirambo mwekeza mu karere ka Huye ni igikorwa kuturewe kuri wowe cyane wambaye n'ubundi umwenda wanditseho FPR inkotanye bigaragaza ko n'umuntu kigikiye umukandida wayo cyane rwose ndamushyigikiye Paul Kagame yego ramushyigikiye hanyuma reka tugaruke kuri wowe niki cyatumye uhitamo uyu mukandida kandi hari abandi bakandida bahari bagera kuri babiri nawe wa gatatu niki cyatumye uhitamo uriya urabona buriya ntago wakwizera ibintu utarabona ariko buriya umuntu afite ibyo yaguhaye cyangwa akugirijeho nta kuntu utamwiza cyangwa utakomeza kumugira icyizere umushyigikire Kagame yatugejeje ku iterambere aduhaye imihanda amazi umutekano amahoro mu gihugu urashobora kwenda igihe cyose ugende umutekano ni mwiza mbese ubona nta mpamvu utatuma utamushyigikira kuko tugejeje kuri byinshi kandi bifatika ese nk'abariyo ubundi president Paul Kagame mumufata mute tufata nk'umubyeyi wacu asobanuye iki kuri asobanuye byinshi kuko urabona nimba ufite umutekano na football igenda neza nimba ushobora kuza kuri stade ukaba utakubitwa cyangwa se ukavuga ngo uyu munsi tujya gukina icyangugu tugende nijoro umutekano ari wose urabona muri mu gihugu kidafite umutekano ntago izisaba wabura hanga kuri stade waza wikana ufite ubwoba ariko nk'ubu ngubu nkanjye ntuye muri Jari navuye mu rugo saa munani ariko naje nta kibazo cyo kumva umutekano ari wose kubera iki tukesha umubyeyi wacu Paul Kagame murakoze cyane hanyuma tugere kumwe n'umuntu ikipe ya Rayon Sports muramubona uyu ni umusore ko nawe ameze neza cyane yambaye n'ubundi namunaga mukanya gatuvuga ngo ni ku gipfunsi ebana nkuko bimeni imbere cyane ndi ku gipfunsi uriya ni ukuvuga ngo umukandida wacu yarabirangije twarabirangije kabisa ni ku gipfunsi RPF hanyuma reka dutangire witwa nde nitwa Abdul ndi umukunzi wa Rayon Sports guturuka mu Gasyata Ijari saa munani mbere na mbere y'igisubizo kuba saa munani z'ijoro namanutse Ijari nkamanuka nkaba ngeze kuri stade ubwo ni ukuvuga ngo ni ukubera RPF ni ukubera umukandida wacu Perezida Paul Kagame yagerageje gutanga ituze mu banyarwanda n'umutekano byinshi cyane ni byinshi Perezida yatugejejeho ubumwe n'ubwiyunge ibintu byose ibintu byose ni ukubera we ni byinshi ugiye gutangira iyi nshuro uraza kubutoye ku nshuro kangahe perezida wacu mutoye ku nshuro ya gatatu ubu ngubu
nukuvuga ngo kumutoza mutoye kunshura gatatu eh mu nshura gatatu nzaba mutoye 2017 nukuvuga ngo rero nkuko mubizi umukandida wacu ahantu hose bitewe nibigwi yakoze n'amateka yakoze abantu baravuga ngo nuwe Imana yatwihereye koko niko bimeze niyo mpamvu twese ni kugipfusi niwe mukandida wacu nta nundi tuzi ni wowe wenyine tuzi RPF imbere cyane tumuri inyuma kugipfusi Perezida Paul Kagame ni wowe turagushigikiye tukuri inyuma FPR ubumwe amajyambere demokarasi yego ngira ngo turi kumwe n'ubundi numuhuza yikorwa wa Fan Club y'ikipe ya Rio Sport hano mu Rwanda n'ubundi Matich ngira ngo ni igikorwa kinini cyane kuvana mu mujyi wa Kigali cyangwa se kuvana kuri stade ya Kigali Pele stade amwekeza mu karere ka Huye ni igikorwa tugira gute dusobanura iki gikorwa ko kibiza ni igikorwa ngira ngo nkuko isi yose ndetse n'abanyarwanda babizi ngira ngo turi muri campaign muri uyu mwaka yo ku shyigikira umukandida wacu nyakubaza His Excellence Paul Kagame muri uburyo yo kugira ngo tumushyigikire nk'abanyarwanda nk'aba sportif by'umwihariko kugira ngo yongere tumugirire icyizere ibyo yadukoreye kugira ngo yongere atuyobore nk'umukandida wacu tubereye u Rwanda gira ngo ni igikorwa kigaruka uko manda irangiye ntago ari ubwa mbere abakunzi ba Rayon Sport tubikoze njya murabizi ubushize nabwo mu karere ka Nyanza ubwo iyi manda mbere uko igira nibaza ko nigwa dusanzwe dutegura so nk'abakunzi ba Rayon Sport natwe tuzi byinshi amaze kutugezaho byinshi amaze kugeza ku rubyiruko cyane cyane abanyamupira iminsi ya mike yamuriuka ko twagiye gusogongera kuri stade amahoro ibyo ni ibikorwa mu by'ukuri byivugira byatuma buri umwe wese yumva kuba twagomba gushyigikira umukandida wacu Paul Kagame. Ego ubuhanga muturutse muri abakunzi b'ikipe ya Sport bangaye? Hano dufite bisi zigera ku 9 ndetse dufite na bisi irimo guturuka Rwamagana irimo Fan Club ya Winning Team dufite aho turi buceho Muhanga Fan Club yite Salo kuko nkuko mubizi buri karere tugenda dufitemo Fan Club ndetse tukaba dufite na Fan Club mu Ruhango abo nabo turabafata ku nzira dufite Fan Club y'Inyanza abo ngabo nabo hakaba ndetse n'abadutegereje bihuye ubwo nibura hano niduhaguruka turi bisi 9 ari Muhanga turi bufate iyo mu Ruhango ndetse na n'Inyanza ubwo urumva ni hafi abantu bagera muri 600,000 to 700,000 hanyuma ariko se ku ronde wenda rwa Rayon Sport cyane ubundi Perezida Paul Kagame mumufata gute tumufata nk'umuntu ukomeye ni papa wacu nkuko wayibonye ku mabandore wagiye ubona ni wowe hari abantu buriya batabiyuka muri 2002 ngira ngo hari ku mukino wa 2025 ku mukino wa 2025 muri 2002 Rayon Sport indirimbo bita muzee wacu abantu batabizi yatangijwe n'abantu babareyo cyo gihe twari tumaze gutsinda APR ibitego 4 kuri 1 umusaza araza tuti muzee wacu ngira ngo ni inshuti yacu ni inshuti y'abareyo nkuko wabibonye ku byapa bitandukanye yaba ku mafoto yaba kari turazira bandore wagiye ubona ziri ku mamodoka yacu ariko tuvuga ati ni wowe muzee wacu abawenda abakunzi benshi bajya bavuga ati n'umundi ni papa wa ni papa wa sportif by'umwihariko ese noneho ku giti cyanyu ibintu nka bitatu wenda dusanga tugana ku musozo umukuru w'igihugu icya mbere tumushimira turamushimira muribuka ko hari n'ubwo yigeze kuduha n'imodoka njye wana umubyibuka akomeza kutuba hafi ikindi ngira ngo hari ubuyobozi yaduhaye ibyo nabyo ni inzira mu by'ukuri bisa nkaho yadufashije kugira ngo ibibazo ndetse n'ibindi byose byari biri muri mu banyamuryango Rayon Sport bikemuke ikindi no gukomeza buriya kuba Rayon Sport iri uyu munsi wa none kuba tubona abafatanyabikorwa ndetse n'ibindi n'izindi gahunda zitandukanye kuba ari umuryango mugari ukomeye ibyo byose tubikesha imiyoborere myiza y'umukuru w'igihugu ndetse n'abo bafatanyije mu by'ukuri ubona yuko hari icyo badufasha kinini ni ibintu bitatu byinshi cyane ugiye kuvuga umukuru w'igihugu ni byinshi stade turayimukesha ejo bundi turaba turyoshye turimo tuvuza ingomari ya muri stade turimo dukina imikino ni ibintu byinshi bikomeye urakoze cyane yego ngira ngo abo n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ngira ngo mwamaze kuba mubyumva n'umuntu muri rusange rero muri aya masaha abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se ikipe yavukiye i Nyanza igiye guhaguruka ni Nyamirambo yerekeza mu karere ka Huye gushyigikira umukandida wa FPR inkotanyi ariwe Perezida Paul Kagame ngira ngo wenda ni ibikorwa byinshi cyane bigiye bitandukanye n'ubundi tujye kujya mu karere ka Huye nka Inyarwanda tubabwire uko byose bimeze uko uno munsi haza kuba hameze ngira ngo ni Huye ndetse no mu karere ka
Nyamagabe niho hose n'ubundi musaza kuba igikorwa cyo kwamamaza umukandida wa FPL inkotanye Perezida Paul Kagame. Reka ngushimire cyane nari Eric Munyantore mukomeze kuri cyagahunda n'ibikorwa bya Inyarwanda.